Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Kandi nongeye kubishimira cyane. Kuko nzi neza ko muri inshuti zanjye kandi nanjye ndabakunda. Uyu munsi rero tugiye kugana ku ijambo ry'Imana, tugiye usanga mu gitabo cyambere cy'abami nkuko bisanzwe n'ubundi muraganira na Profete niyo mugabo Philibert. Imana iduha umugisha. Tugiye kugana ku ijambo ry'Imana rero riri mu gitabo cyambere cy'abami, igice cyaho ni cya 18 umurongo waho wa 30. Haratubwira iki? Haratubwiye ngo Eliya aherako abwira abantu bose ati ni munyegere. Bose baramwegera asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse. Nuko Eliya yenda amabuye 12 uko umuryango wa bene Yakobo wanganaga. Tuvuge ngo amen. Imana ishimwe cyane. Dusomye ku ijambo ry'Imana rivuga izi nkuru za Eliya, ariko tugiye gukuramo ijambo rivuga ngo bimenyekane mu izina rya Yesu. Bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana, kandi ni igihe kigeze kugira ngo Imana igendane natwe. Bimenyekane mu izina rya Yesu. Nkuko nababwiye ni Profete. Eliya yari Profete, yari umuhanuzi. Ariko ahanura mu gihe cye. Ubundi uhagaze mu mbaraga z'amavuta yawe, uhabwa imbaraga kandi ugahabwa gutinyuka, ugakora Imana mu gihe cyawe. Rero iri jambo ne Eliya, Bibiliya avuga ngo Eliya w'itishubi, ariko Bibiliya ikavuga ko yari umugabo, ngo yari umugabo mugufiya, ngo ufite impwempwe nyinshi. Ariko utaza kumva mugufi ukagira ngo yenda areshyaga nanjye. Muri cyagiye yari muremure, birashoboka ko yari muremure, ariko hari abandi bamusumbaga, niyo mpamvu ari mugufiya. Noneho Bibiliya atubwiye ngo nuko mu gihe cye hari umwami witwaga Ahabu, kandi wibuke ko mbere Abisirayeli basenyeraga Uwiteka Yerusalemu, niko byari biri. Ariko ngo Ahabu agiyeho ngo ayobya Abisirayeli, ndetse ngo ashaka ikigirwamana cya Bayali na za Shera, ngo atangira kuyobya Abisirayeli ngo bakorere Bayali. Rero ayobya Abisirayeli abakura ku Mana, ariko ngo Eliya mu gihe cye ngo abirebye biramubabaza. Aravuga ngo reka mfate umwanya njye kwa Ahabu mvugane nawe. Wageze kwa Ahabu bure yatangiye kuvuga ati we ni babahanuzi, wowe urambwira iki? Avuga ati ese koko Abisirayeli bataye Uwiteka? Urumva nk'umuntu nyine Ahabu bishoboka ko yaramupinze n'ibiki byose. Ariko ngo amwiriyeho ngo yirya kuri Eliya, yirya ku muhanuzi. Ariko ngo Eliya ahita afata icyemezo. Haleluya. Akora amavuta y'Imana, akora mu gihe cy'Imana, akora mu butware bw'Imana. Ndatura ijambo rivuga muri iyi minsi ngo Imana igendane nawe mu butware bwayo. Ngo arangije ngo ahita abwira Ahabu ati kuko wayobeje Abisirayeli, kuko wakoze iby'Imana idashaka, ugatandukira amategeko yayo n'ibyo yavuganye n'Abisirayeli muri Egiputa, ngiye birahindutse. Ngiye nk'umuhanuzi sinakwemera ko bikomeza kugenda gutyo. Sinakwemera ko abantu b'Imana bayoba gutyo. Sinakwemera ko Abisirayeli basenze Imana, bazi uburyo Imana ivuga, bazi uburyo Imana ikora, bazi imbaraga z'Imana. Sinakwemera ko bayoba gutyo. Bibiliya avuga ngo nuko Eliya ahita avuga ngo kugira ngo umenye neza ko ari wahemukiye Uwiteka, ngiye imvura ndayitwaye. Imvura ngo avuga ngo ihagarara imyaka 3 n'amezi 6. Ahaba yongera kubipinga. Eliya aramubwira ngo noneho nikime ngikubise umufuka. Imvura Eliya ikubita umufuka, kandi ari wo mwanya ahita agenda. Eliya imvura arayijyana ayishira umufuka, imvura arayigendana. Ariko najya nkubwira ngo ikoze nk'umuhanuzi, ikoze ikintu Imana ishaka mu gihe cyawe, Imana itigushyigikira. Ndagira ngo dukore ibyo Imana ishaka mu gihe cyacu. Muntu wari we wese mu mwanya uhagazemo, aho uri hose, kora icyo Imana ishaka mu gihe cyawe. Kora ibijyanye n'ibyo Imana ishaka mu gihe cyawe, kandi ugiye urwanira Imana ishyaka mu gihe cyawe. Imana izagushyigikira. Ngo nuko Eliya arahaguruka, imvura arayitwara. Avuga ngo Ahabu ndayitwaye, izongera kugaruka ari jyewe mbitegetse. Mbega imbaraga! Imana iduha amavuta. Imana iduha amavuta yo guhagara mu butware bw'Imana, dukorera Imana mu gihe nk'iki, tubwiriza ubutumwa bwiza. Ngo nuko Eliya arangije
ngo arahaguruka aragenda, ngo Imana ihita yishimira ibyo Eliya avuze, ihita ibiteraho kashe, ihita ibyemeza. Ubundi iyo ukoze ikintu cyiza mu gihe cyawe, Imana yagushyigikira. ngo Eliya arangije ihita ibwira toke, kuko uteje Isiraheli amapfa, kandi koko banze kugenda mu mategeko uko nshaka. None rero kuko ubivuze kuri iryo jambo ndarishyigikiye, ariko wowe ntabwo uzicwa n'inzara. Ndashima Imana ko igiye mu ruhande rwacu, ntabwo uzicwa n'inzara. Ndatangaza ijambo rivuga ngo niba uri umuhanuzi, nimba uri kumwe n'Imana, ko uri kumwe n'Imana mu buryo butandukanye, ntabwo Imana izatuma ukorwa n'isoni. Nuko ngo Eliya kuko wahagaze mu mwanya mwiza, umwanya Imana ishaka, ntabwo Imana izemera ko ukorwa n'isoni. Ngo Eliya arahaguruka aragenda, ariko ngo Imana yavuga ngo genda ku kagezi Kereti, itimu hakagezi Kereti. Bibiliya avuga ngo nuko Eliya aba ku kagezi Kereti, ubwo abandi babuze amazi yo kunywa. Ndakubwira ngo nubwo wabona abandi byanze, nimba uri kumwe n'Imana, Imana izabana nawe. Kandi uko Imana ntabwo ibana n'umuntu bitewe n'ibyo afite, ahubwo Imana ibana n'umuntu bitewe n'umutima afite wo kwikunda. Rero tugira imitima ikunda Imana, Imana iri mu ruhande rwacu. Ngo nuko Eliya aragenda aba ku kagezi Kereti. Bibiliya avuga ngo nuko ibikona bikajya bimugemurira umutsima. Reka mubaze ikibazo, igikona cyakuzana umutsima n'inyama? Igikona ukuntu gikunda inyama? Ahubwo ngo hari bamwe mu banzi b'Abisiraheli ngo bangaga Isiraheli, bakumva Isiraheli ibyago yagize, bakumva barabyishimiye. Hari abantu bajya babona umuntu bakumva bishimiye ibyago bye, ariko si byiza kwishimira ibyago by'undi muntu, kuko hari nawe ejo byakugeraho. Kandi ni byiza ko twishimira ko Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Ngo nuko abagaragaraga nk'abanzi, Imana irabakoresha, aribo Bibiliya yita ibikona, irabakoresha bakajya bagemurira Eliya umutsima, ararya aranywa mu gihe cye. Amapfa atera muri Isiraheli, ngo indogobe n'ingamiya ngo n'inyumbu zirapfa kubera kubura amazi. Bibiliya avuga ngo Ahabu amenya neza ko Eliya koko imvura yitwaye. Bibiliya avuga ngo nuko ngo akagezi karakama k'Ikereti. Ndagutangarije ijambo rivuga ngo nubwo akagezi kakamo, Imana ifite gahunda yo gufukurira. Kandi nubwo wahomba, Imana ifite gahunda yo kongera kubigishora. Nubwo wakwiga na diplome, ukabona diplome ariko ukabura akazi, Imana ifite gahunda yo kongera guha akazi. Nubwo bakwirukana ku kazi, Imana ifite gahunda yo kugira gute, yo kugucira inzira. Waba uri ku mugabane wa Afurika, waba uri Burayi, waba uri Amerika, aho waba uri hose, Imana ifite gahunda yo kukugirira neza, kuko uhagaze mu mwanya w'Imana ishaka. Bibiliya avuga ngo nuko Eliya ngo ihita imubwira ngo genda ujye ku mupfakazi Sarafati. Sarafati ntabwo ari muri Isiraheli, ni Sidoni. Isidoni wabo w'abanzi b'Abisiraheli. Ndagutangaza kubwira ngo uwari umwanzi wawe nuhagara umwanya Imana ishaka, azaba inshuti yawe. Imigani haravuga ngo iyo imigenzereze y'umuntu inejeje Imana, ituma bari abanzi be baba inshuti ze. Ese we ntabwo wanezererwa no kubona uwari umwanzi wabaye inshuti yawe? Ni byiza, kuko ni by'igikundiro. Ngo nuko Eliya abaho hantu, ariko ngo Eliya ageze aho hantu ngo asanga umugore w'umupfakazi waturaga udukwi tubiri ngo yipfire, kuko n'inzara yari yahateye. Ariko ngo aravuga ngo ese wampaye amazi, wampaye tuzi ko kunywa? Umugore aravuga ati none se amazi yo ndagu. Eliya aravuga ati ntitaye ku kiryo cyose, genda uvugire n'agatsima nirire. Reka ntagahari, ngiye gusonga agahari tukarya n'umwana wanjye twipfire. Eliya aravuga ngo sinitaye ko ufite inzara, sinitaye ko ari gakeya, genda umvugira kandi ukazana nkarye. Ariko kubw'imbaraga zikorera mu muhanuzi, kubw'uko umupfakazi yubashye umuhanuzi. Ubundi umuhanuzi ni sitoke y'Imana. Mu muhanuzi haba harimo sitoke y'Imana. Umuhanuzi aba ari umuntu wo kubahwa, ngo aramwubaha, arakamuzanira. Bibiliya avuga ngo Eliya akimara kukarya, haleluya, ngo akimara kukarya avuga ngo umva uko Uwiteka avuga. Aravuga ngo mu gitenga cyawe ntabwo hazaburamo ifu, mu mperezo yawe ntazaburamo amavuta. Ngo uhereye umunsi Eliya yahamaze umwaka barya abandi bishwe n'inzara. Bibiliya avuga ngo mu gihe kigeze, ngo nuko Eliya aratambuka aragenda, ngo ageze imbere ngo ahura na Obadiya w'uko yakoraga kwa Ahabu ibwami. Ngo aramubwira ngo yo databuja Ahabu yarakubuze. Eliya aravuga ngo ihute mugende umubwire ko nabonetse, kandi ugere umubwire ati koranya Abisirayeli bose, koranya n'abahanuzi 850 bashe n'ababaya baterane ku musozi Karumeli, hanyuma bisobanuke. Haleluya. Ndagitangariza nkubwire ngo iyo Uwiteka agiye gusobanura ibintu, azasobanura ibintu ku buzima bwawe, azasobanura ibintu mu rugo rwawe, azasobanura ibintu wa mukobwa wawe. Nubwo ugeze 30 n'ingaha kaba warihebye, Uwiteka afite gahunda yo gusobanura ibintu. Uwiteka afite gahunda yo guhamagara abantu hirya no hino, agasobanura ibintu
bigasobanuka. Wa musore we azasobanura ibintu, nubwo bimeze bityo Uwiteka azasobanura ibintu, nubwo mu rugo rwawe bimeze bityo Uwiteka afite gahunda yo gusobanura ibintu ku buzima bwawe. Ngo nukahageze ngo abwira abahanuzi ba Bayali ngo ngaho ngo afate imfizi ebyiri, avuga ngo nimufate imwe nanjye mfate indi, ariko kondisiyo Imana ibudusubirisha umuriro. Niyo Mana, Imana Uwiteka, nge nkunda kuvuga ngo Uwiteka kuko niyo Mana yanjye. Imana Uwiteka ifite gahunda yo kongera kwigaragaza mu bundi buryo kugira ngo abantu bongere bayubahe kandi bayikorere. Nkuko ngo bahera mu gitondo basenga Bayali ntiyakoma, kuko Bayali ntiyumva ntivuga. Hari bigirwamana cyo byitwa Imana bidavuga bidakora, ariko ngo bigeze mu masaa 9 kwisaha gutamba igitabo avuga ngo amen. Ngo arangije ngo arababwira ngo ngaho nimwe wari Bayali yasinziriye cyangwa yazindutse, ngo barikebagura. Eliya urumva atangiye kubakinaho. Iki ni igihe kigeze kugira ngo imbaraga za Satani tuzigende hejuru, tuzikine hejuru, tuzitesha agaciro, kugira ngo imbaraga z'Imana zimenyekane, kugira ngo ubushobozi bw'Imana bwongere bumenyekane, kugira ngo Imana ihongere kwihesha icyubahiro ku buzima bwacu. Ndagutanga aho waba uri hose, uko waba umeze kose, Imana ifite gahunda yo kujya kwihesha icyubahiro ku buzima bwawe. Ikeneye gahunda yo kugira kukwamamaza, kugira ngo aho wari uri hasi cyane, Imana ifite gahunda yo kuzamura. Nuko ngo Uwiteka ngo Eliya arangije ngo masaa 9 asana igicaniro. Bivuga ngo gusana igicaniro nukongera gusana nukongera kwitekerezaho umutima we nimba warasenyutse, ibyo usenyo simbizi, ariko wongere witekerezeho, ubwire Uwiteka ngo Uwiteka ba mu ruhande rwanjye. None ngo amaze gusana igicaniro, Bibiliya avuga ngo nuko afata inka atamba igitambo ashyira hejuru y'inkwi, ngo nuko arangije ngo amaze kucyubaka ashyiraho inkwi ashyiraho n'igitambo, ngo arababwira ngo nimumeneho amazi, wibuke kondisiyo no kudacanamo, kugira ngo bataza kuvuga wenda ngo yazanye umwami, ngo bamenamo inshuro enye. Ngo arangije aravuga ngo Uwiteka, ntabwo gusenga Imana bisaba kwikebagura, gusenga Imana ntibisaba kwirirwa uvuga, kuko Bibiliya yavuze ngo nimusenga ntimukabe nk'imbyaro, mujye muvuga ngo Data wa twese. Ngo nuko aravuga ngo Data wo mu ijuru, ndabizi kunyumva. Aravuga ngo none ibi mbikoze kubw'ijambo ryawe bimenyekane uyu munsi ko ari Imana. Bibiliya avuga ngo nuko umuriro uva mu ijuru utwika igitambo, utwika n'amabuye, ngo byose birashya birakongoka. Bibiliya avuga ngo nuko Abayisiraheli bose bikubita hasi bubamye, baravuga ngo Uwiteka gusa ni Imana. Ndagutangariza ko ijambo rivuze ngo Uwiteka afite gahunda yo kutugira neza, kandi abanyamahanga abanze gukebwa, abanyamahanga ku masezerano, cyangwa abari baranze kumvira Imana, cyangwa abari barasubiye inyuma barwanyije Imana, Imana ifite gahunda yo kubagarura kuko ifite urukundo rwinshi. Nuko ngo Abisirayeli bose bikubita hasi baramya Imana ya Eliya. Ndagira ngo ngutangaze ngo aho ugenda, aho ukorera, aho wirirwa, aho uvugira, mu gipangu ubamo, mu kazi aho wirirwa, ndagira ngo nkubwire ngo wamamaze ubutumwa, kandi abantu bose bashake gukurikira Imana yawe, kuko Uwiteka niwe Mana idahinduka. Bibiliya avuga ngo nuko Eliya abantu bose bikubita hasi bavuga ngo Uwiteka niwe Mana. Imana ya Eliya iratsinda, iyo niyo Mana yacu yitwa Uwiteka. Imana iduhereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka niwe Mana, bimenyekane Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Biramenyekana rero Uwiteka ari mu ruhande rw'Abisiraheli. Nuko Eliya ahita abwira Ahabu ngo ngaho uri igare ryawe wigende ko agiye ku imvura y'imangukana. Uwo munsi amapfa yateye muri Isiraheli, uwo munsi kuko byamenyekanye bakubaha Imana, imvura arongera iragwa, bagubwa neza. Iyo twubashye Imana tubasha kubona imigisha mu gakiza k'Imana. Imana niduha umugisha rero, ariko uyu munsi wongera ufata umwanya wo kongera kwamamaza Imana yawe mu izina rya Yesu Kristo. Nimba wisenga witwa Uwiteka tuyamamaze, ariko ibigirwamana nta gaciro bifite, nta n'umumaro bimara, birareba ariko ntibibona, bifite amatwi ntibyumva, bifite amaboko ntibikora. Uwiteka rero abahanuzi ni beza, kandi uherekera Imana avugaga kera, nano biracyakora, nano biracyavuga, nano biracyakora ibitangaza, biracyakora imirimo. Abahanuzi ba Bayali bose Bibiliya avuga ngo nuko Eliya ngo abajyana kukageza bicisha inkota, ariko sinzi ko Eliya ari kubivamo, ahubwo bitewe n'ubushobozi n'amagambo ari mu kanwa k'umuhanuzi. Eliya yabatuyeho amagambo bose bigenda gutya, yabatuyeho amagambo batagaciro, kuko iyo uvuze ijambo uhagaze mu tware bw'Imana, Imana ibasha kugushyigikira kandi ikabikora. Imana iduha umugisha rero, kandi duhire nkuko mubizi ni Profete Nyamuga Philbert, kandi dukomeje kubana kugira tugane ku ijambo ry'Imana. Imana iduha umugisha rero, kandi ndabakunda. Amen. Reka dusenge. Bishoboka ko waba ufite ikibazo, ushaka ko waba ufite umubabaro, ushaka ko waba wararwaye. Imana ifite gahunda yo kugukiza izo ndwara zabaye nka karande ku buzima bwawe, ukavuga ngo data
data yishwe na diyabete ngo ubwo nanjye zanyica. Ntago Imana irashaka kukubohora nk'izo mbaraga zikuboha, mu zo mbaraga z'umwijima. Wa mukobwa we, nimba ushobora kuba ubona kuze byararengeranye, kubona bakurambagiza bikanga, kubona ukwe bwawe bupfa buri munsi, ariko Imana ifite gahunda yo kugira ngo iheshe icyubahiro ku buzima bwawe. Wa mudamu ushobora kuba ufite uburwayi, waraheze mu buriri, ariko Imana ifite gahunda yo kuguhagurutsa mu icyo gisasiro cy'uburwayi. Wa mugabo ushobora kuba warashakishije kubera ubushomeri byaranze, waba warize, sinite ko wize cyangwa utize, kuko n'Imana itanga umugisha mu mujyi no mu cyaro. Dusenga Imana. Ushobora kuba uri mu Rwanda, ushobora kuba uri hanze, ushobora kuba aho uri hose, dusenga n'Imana mwe mu izina rya Yesu. Data wa twese wo mu ijuru, Mana ikomeye, Mana yera, Mana y'imbaraga nyinshi, turagushimiye ko ari we umanuye ijambo uyu munsi, kandi muri iki gihe ndagira ngo bimenyekane ko ari we Mana ikora ibitangaza, bimenyekane ko ari Imana ibohora ababushye, bimenyekane ko ari Imana ikiza indwara, bimenyekane ko ari Imana ikora ubukwe, bimenyekane ko ari Imana igira neza, bimenyekane ko ari Imana itanga agakiza mu gihe umuntu yaba ari mu kabari yigaragura mu byaha. Ijambo ryaravuga ngo yasaze nigaragura mu ivata, aravuga ngo nimbeho. Reka Mwami mu gihe nk'iki ugaragaza imbaraga zawe ku muntu wawe wese ukwiringira, Mwami n'abatakwiringira bamenye neza kuri Imana, kuko ufite imbabazi nyinshi. Mwami ndasenga ari abari muri Afurika, ari abari Burayi cyangwa Amerika, ndasenze mu izina rya Yesu, ari abari kuri Aziya na Oceania, ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwawe. Izina rya ishimwe kandi ishyirwe hejuru. Isengeye nshima n'inginga mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Okay, tumaze gusenga rero, birashoboka ko waba uri hafi cyangwa kure, birashoboka ko wankenera cyangwa ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo ku by'ijambo ry'Imana, cyangwa ikindi icyo ari cyo cyose ariko gifite aho gihuriye n'iby'ijambo ry'Imana. Rero ushobora kumbona ku murongo 078 65 66 091. Imana iduhire kandi iduhe umugisha. Murakoze.